Nanjye jokeri, jokeri y'umutuku, umutuku ari umweru. Ndakwereka jokeri yundi ubwo naribi n'intsindwa nanjye ndetse nkwereka undi mukino. Washinzwe dore jokeri wa mudari twagiye ku wundi mwanya ushobora kugenda nareba ubundi wayawumiriza noze unayibereke unsubize izo karita ndebe niyo nshaka noze wumiriza w'indebe dore uyikuremo unsubize izo ngizo ikuremo nyisigana wowe unsubize wumiriza se turebe yuko n'umusenzi yabuze kunyemeza. Shyira hano hejuru. Cana icyo ushaka ibyo byarimo se Gata se ushaka ko nkwereka Sibyumva neza nose ngiyi warebaga ntabwo nigeze ndeba se nifashe mu maso. Ushobora no kumbeshya ngo wifashe mu maso ariko warebaga. Aha twongere dusubiremo ntabwo nabyemera, ntabwo nabyemera mama. Mbese ntuzi ibi ni ibyo kongere narebe nongere nifate mu maso ahubwo wumiriza wakigendera se oya shangaha subiza ikarita zawe akira ngizo irayibereka dore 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 yongera mbeshye uyu yigize nazo sha yigize umutubuzi ku manywa y'ihanga nyishyize hasi se ntari yayishyireho ku buryo ushaka uretse singiye gucanga se uretse humura gusa ufite ikihe kibazo washyize hasi ikarita yawe Shamani muranyiba kandi nkureba wowe muranyiba sha uri muranyiba reka nongere bwa nyuma nakwa ndabona nk'ifite amahembe ntuzi kuri kuzireba ndimo ndazireba ikarita zubitse ubundi ikarita zitubitse waretse nkayikwereka nyine nyereke ndebe kama namaze no kuyinyereka ufite ubwoba ntabwo mfite kutinze ufite ubwoba nabibonye murandebera mwana njyewe ntabwo nabyemera ibintu kushandagaza ibintu ukuntu sha waraye imitwe yanyu babara nyanyigisha ibintu rwose mbwira ukuntu buriya mugeze ko ntatabishobora bigenze gute bazi ushaka undi mukino dukina twagiye ku wundi mukino uwundi undi utari uwo nguwo ariko uwo nguwo uri kunyiba mwana ni ukuvuga ngo wowe uzajya umbwira aho irimo wowe ngiye ugira gutya izi karita ukoreke ikarita naba ari uyibereke genda ayikwereka wowe urayikoraho nabo ari uyibereke nanjye nyikoreho njye nyikoreho cyangwa urayikoraho nabo uyibereke cyangwa kira wowe yibereke urebe hirya simuyibagirwe. Tuyibagiwe. Yereka mbere ikintu. Nayibonye. Nze mangaye n'uyu mujyama none. Narangije mwana. Nakora umuti. Bamubaza ati hano irimo, umbwira ati irimo cyangwa irimo. Nubwo ndi kuzireba se, ndakubaza inshuro eshatu. Ikarita irimo mwabonye. Wowe ujya umbwira ntumbeshye. Irimo. Wowe n'ubundi wowe si umbeshye. Irimo. Ibintu rero. Wowe si uze kumbeshya. Aha ngaha irimo. Iyi ni inshuro ya mbere. Ni finali nabi. Sha. Ntabwo irimo aha ngaha. Irimo aho ngaho. Irimo? Mwakoze se gitoya? Akoze ibyo ni ibiki mwana? Ibi ni ibiki wihaye mwa? Nayimweretse. Ngewe mva nkubwire rero. Dusubiremo. Yibereke. Mani, ahubwo ibintu binyigisha ngewe ndabona rwose. Rambura intoki zawe. Ni ikarita uri kuyibona? Ndayireba. Ni iyihe? Nikubwire? Ni watanu. Rambura intoki zawe. Watanu yawe sinyiguhaye. Ubwo iyi ni iyanjye ngiye kubitsa hano. Twaguranye. Twareba watanu yawe ahiri. Ureba iyawe. Ndebe iyanjye. Aho nayishyize. Watanu yawe dore ngiyi. Oya ntabwo byemera. Dore watanu yawe. Ntabwo byemera. Ntabwo byemera. Ongera usubiremo. Ibintu bibaho. Uyu mujeri ashaka kuba ari uwe firiya ndagara. Mani subire. Hindura inka, hindura inka. Hindura kira. Oya, wowe hindura iyo ngiyo batanu. Ngaha nyereka inka sha. Nyereka inka sha turebe. Kaze mwereke inka we. Ushobora kuba ufite ubwenegihugu bwa hariya hepfo. Iyi si yawe. Ntayirebye. Rambura intoki zawe. Werebe inka yawe. Werebe inka yawe urabizi ni iyi. Ntabwo nyibye. Nta nkwibye hehe. Werebe inka yawe. Nanjye nakubwiye ko iyi ari iyanjye. Ubwo twaguranye dore iyawe aho wayisize. None se mani, oya ntabwo ibyo byemera. Ntabwo byemera ibyo. Nkayifatira nkavuga ati inka ngiyi kanyimusubize. Niba wabigukoreye. Kare ntibabikoze ntibyakoze. Si twabikoze. Kare si wabikoze. Okay, ntarebe. Banza ucange. Oya, nabanza ucange. Oya, gira. Gira nkurye. Ongera ucange. Ongera ucange utangire bundi bushya turebe. Rekera aho ngaho. Ntacyo rekeraho. Rekeraho se. Nese ko yuko udasizemo n'akametero. Nta metero. Oya, si ngombwa gucanga. Aho usaba nyereka iyo nka yanjye. Nshaka nk'iyi. Iyo nshaka wowe nyereka inka nshaka ndayihitiramo. Sikongera gucanga kandi nabyanga. Nyifatire se kutazi gucanga amakarita biba bimeze bite? Nyine nyifatire. Genda yigufatira. Ari ribi. Ni gukora mwana. Yimenye. Mbona None ni ibikirimo. Aha ngaha ndabona umuti ushizemo tugiye gukora ibindi. Umuti hano ushizemo. Nyereka. Hitemo iyo nshaka. Wowe hitemo iyo ushaka. Siko wambwiye bya bintu ngo ndayirebemo iyo nshaka. Uyibitse hano nanjye nibitse. Ubitse hano maze unyereke iyanjye. Wagwa muri izo. Iy'inyuma basi. Y'inyuma. Apana iyo ngiyo y'imbere. Nk'iy'inyuma. Y'inyuma ariyo nk'uko. Reka nyihindure ukifashe. Ndetse nyiguhindurire. Iyo ngiyo irazwi. Iyi irazwi. Ntabwo ushaka izi. Ndashaka kureba iyi yanjye. Nturutse. Ngayo yawe yime hano. Oya. Urabyishe. Ndashaka ko iri itazwi. Iri izwi ikaba iyawe. None njye ukaza kunyereka ya yindi itazwi. Genda bigukorera. Umuhigi niyo muhitiramo. Iyi niyo muhitiramo. Icyo nashaka ntabwo nshaka kumpitiramo. Genda guhitiramo bitewe n'uko njye mbikora. Ndabeshya se? Genda guhitiramo iyi. Nta kibazo. Iyi niyo muhitiramo. Iyi niyo muhitiramo. Twebwe n'aho ngaho mushyira iyanjye. Iyo naguhitiyemo n'uyizi. Uranyereka iyo naguhitiyemo. Ubu ntunyibwe. Uranyereka iyo naguhitiyemo ahiri. Wenyereka. Oya, nta mpamvu wewe. Oya. Wenyereka iyo naguhitiyemo. Si yo wabanje se? Nyine niyo nshaka kunyereka. Dore iyo naguhitiyemo dore niyi. None se yageze hano gute kandi yari iri hejuru? None se nyine ni ibi ni ntuza zawe ubwo bibaye bingahe? Twagiye kuri sentire noire. Ya sentire noire yacu hirya. Aho ngaho nakwemeje sibyo? Aho wanyemeje. Twagiye kuri sentire noire. We mukandara wanjye ndawuzinguka ubireba. Harazamo imyenge ibiri. Ibiri gute se? Uyu nguyu n'uyu nguyu. We nimara kujya ukanatsindagira ugafata iyi bike yawe ugashyiramo hano bigafata. Uraba unsinze. Nawe nimuzinga ukareba nabi. Nimuzinga ukareba nabi tugatsindagira ugashyiramo hano bikavamo nanjye ndaba nkutsinze. Urasabwa witegereze mu ruteranyirizo ahantu wahabonye. Iyo turi buzingure bigafata. Uruteranyirizo warubonye. Nakubwiye ko uyu mukandara wanjye ndawuzinguka ubireba. Ndabibona. Harazamo imyenge ibiri. Ndabibona. Ndatsindagira fata iyi bike yanjye we uyishyiremo dukure n'ibifatwa urabutsinze. Okay. Nawe nureba nabi ndatsinda. Nkareba nkazinga umukandara wanjye tugatsindagira ugashyira muri aka ngaka tugakurura urabutsinze. Birasaba witegereze uruteranyirizo. Uruteranyirizo warubonye. None se uruteranyirizo warubonye. Nakoresha uko wegenje gakurura. Promosiyo ya nyuma bike ndayizingiramo. Promosiyo ya nyuma bike ndayizingiramo. Dore navuze ko nishyiramo gutya tugakura bigafata. Promosiyo ya nyuma ndazingiramo bike gutya. Kubw'iyi bike turi buyikuremo ukayisubizamo tugakura bigafata. Okay. Tuzingiremo bike ni promosiyo ya nyuma. Bike tuyizingiremo. Nabonye haha. Andi bike oya ndiretse ubundi utangire. Aho bike iva ndebe kuri buhamenye. Nyura utangire. Nayibonye. Uretse kuyikuramo. Siko yigize igiciro. None se nongereze dore reba maze gutsinda inshuro 42 ndabeshya ngenzi vuye mbefa ya bike ndayizingira atari kunyi ndanayizingiramo ntacyo dore tegereze neza ntacyo zingi reka nyizingire yizingire noneho ndebe ibyo wigize sha wigize muza ku mama y'ihanga yaho yikuremo yaho ushyiramo dore nibashaka baze banarebeho neza bashyizeho aho ngaho gutsinda ndongera uzingeremo aho ngaho nagira ngo umukiriya atagenda ongera uzingeremo ntabwo wayizinze neza dore sawa nabi wambeshya gasha ubwo na bya bintu nzaza mbyikorera bya bindi byose ujye wikorera. Nabonye ukwareba witonze subizamo. Ngaho dore. Wowe iyo ukoze birapfa. None se iyo ukoze birapfa. Reka njye myikorere basi. Ibyo se yereka mbyikorere. Wowe byikorera ubundi mu mukandara atarayikura. Yewe ndabyikorera. Uranje wo mu mukandara wawe. Ntukore kuri bike gusa. Nsinkore kuri bike. Ikibazo wazinze nabi dore nagaruka. Zinga nabi gute se? Dore byo. Dupfe dukoze. Dore gero. Ukoze birapfa. Ngaho zinga. Sawa ndasoje. Bike ukomeza karangire nawe kararangira. Wowe nakubije gukoraho kuri bike. Singiheze nyine. Washyiramo. Ntaboneke urukure. Wafata bike yonyine, wafata bike yabuze. Dore dore. None se nta mirimo yanjye. Nta mirimo ntabwo byemewe. Namaze igihe nyibasha. Nta n'isoni ufite. Banamwita Jacques na Roza. None se ibintu uvugisha ukuri wabyize? Ni ibintu bikuri mu maso, bikuri mu cyangwa ni ibyanjye uvuga byinshi. Ibi bisaba kujya muri Philippines. Ahantu bita Philippines. Nyine ngo ibintu byari bidayimoni. None se nibyo cyangwa ubwo nyine ngo ubona uri kumwe ni dayimoni ubwo ni nanjye bajyaga babimbwira nkumva ko ari ibintu bidashoboka. Reka reka. Ibintu bimeze nka maji. Ubonye ikarita zose mbonye. Nta karita wageze ubona amaso yawe. Niceceke se nyivuge se. Wawe yivuge. Nabonye wayine yonyine. Ongera turebe. Wayine batatu gutyo na nganda atatu. Ngakira mubwire ikarita uzajya. Amanganda atatu y'umutima. Wowe nje uzamusaba ikarita we ntuzirebe. Wowe nje uzamusaba ikarita wowe yibe. Uri usange izo nagusabye arizo mfite. Nazirebe canga izo karita. Amanganda atatu y'umutima. Wowe n'uyubure wo yime utayobokuye. Singusabe inganda atatu y'umutima. Karayo kariyo mazi. Noneho na watatu y'umutima. Ntayirebe. Manu 8 w'umutima, nganda 8 w'umutima. Nganda 8. Leta nagusabye ntuzizi. Nsabye batatu. Batatu ngiye. Nsaba nganda 8. Nawe ni umutima. Watatu y'umutima dore nangiye nagusabye. None se. Ibyo bintu birimo. Nse sinze musabye ureba. Hari ubwo nzirebyemo se? Ariko usanga izo nakwatse ari zo mazi. Izo nagusabye si zo mazi. Njye nakwatse nabanje kwakira wayimaye nayirebye. Nakwatse wayimaye, nakwatse wayimaye. Wa mugabo ibintu byigaye. Cyane nawe ndatsinzwe. Ubwo nkubwiye ngo kora naka ni wagakora. Bande. Ni ibiki none nakujyana. Kuva mwana shaka bise ugomba kunyigisha kuko ndabona shaka ibintu ntabishobora. Mbaze mwana wa muswa. Ngwino unyigishe mwana.